Abantu muri munsi se ntangira negura ibintu byo kujya gusaba sanga wa musaza ubu ngubu yarayinguriye ra. Gusa ko nzatwikira rimwe bari abagabo banjye nibanyambarira bikagwamo bizaba ari sawa. Gusa ko wa muvire kaze njye kumwibutsa nawe ataba yaribagiwe, zabikeye pe. Ah, ko mbona ntaheruka mu bikuyura, gusaza kwanjye rwose biri gutuma imirima yanjye igenda yangirika, amatungo yanjye byose. Ah, Umeze mute, muzehe Kinywa? So niweho sha mwari? Ni njyewe. Mbese wagira ngo waribagiwe? Erega abasaza tuba dufite ibigahunda byinshi. Harya ushaka ko nkohereza umuhungu akaza kuguhingira? Bagiyemo none abasaza b'iki gihe neza neza ni urucabana gusa, bari no kumamagara. Gusa icyari kinzanye ni ukukubwira ngo mu gitondo ni ukunsabira, ntabwo warabyibagiwe? Ahubwo kangire nanjye njye kureba ukuntu ndeba agatungo ejo tuzitwaza. Sha, nari narabyibagiwe. Oya, gira umfashe, ahubwo bari kumpamagara, reka njye kureba abahungu banjye babandi bazanyambarira. Sawa, nanjye kampite ngendera ko n'ubundi. Aho mu gitondo uzinduka, umbabarira, abasaza b'iki gihe sinjya Oya, mbizera. nta kibazo, ntugire ikibazo. Ko nakereye gikwe wana, saa 3 zihindutse saa 4. Washyiraho imbere wana. Wabaye mukuruze wanarikodesheje nkanjye umunsi umugeni baramuduha. Reba ko mberewe, baramuduha umugeni ndamujyana, mwarimu nareba nabi umukobwa ndamumutwara. Inka za bosi nakwambiya ndaziretse, uyu munsi ngiye gutaha ubukwe bw'umuvandimwe kandi ngomba kugenda ndi ku myako. Aya masogisi nayo ntabwo ari kujyamo vuba, ahubwo nayambariraga muri bote. Ibintu bigize izi nzoga ngomba no kuzitahana. Ibyo kumira mu gikombe ntabwo mbikeneye. Iki gicuma cyanjye ngomba kugitwara mu ikoti. Ntangiye gutashya, ariko mbonye inzoga zirenga iriya hakurya. Buriya ziriya nzoga zigiye hehera? Ngiye mu bukwe, reka reka reka. Agahungu kanjye gashaka kurongora koko, hanze njye kuri salo ndebe ukuntu ngabanya zino mbi rwose, tutazakugwa neza. Muri aho uri murogoshera ngahe? 500 shefu. Aya, nta kibazo, ngabanyiriza ku izi mvi n'ubu bwanwa. Okay, mwicare mwicare. Ah. Yo. Umusaza wambwiye ngo ari hano kuri saro koko. Umusaza b'iki gihe koko urabona butakeye, muzehe Kimwanya? Ndakumva. Mbese ntabwo uri kubona ko buri buke? Erega randangiye kandi tugende. Neza, None neza. ubonye mukobwa asaba. Uragira ngo uri umugore. Ndekera aho, nzagaruka kwiyogosha. Muzehe, bakugire bakanze mufashe basi ago. Ntandekera. Ibisaza ni ibiswitara, fata ibyawe muze tugende. Umusaza ni ugusahurwa koko, wihute rwose. Gusa n'umugongo ahubwo ko nanjye mpamagare ba bandi bantu babangutse ya tungo bayibangutse. Naryo ntabwo riraza se barizane rwose turagira mbure umugore. Wa musore wacu rwose nawe yarasaze, ariko ibintu ababyeyi bo muri iyi minsi bigira nibo tugiye gusaba ngo ni ukujyana inka z'500,000. Uriya mukobwa rwose turi gusaba ntabwo yarenza rino tungo pe. Yizire sha, yizire tujye kugutanga baduha agakobwa. Ubukwe ndabutashye rwose, ndabutashye. Bravo muze. Sawa sawa. Tugiye kujyana se wabo. Ni njyewe ariko nari nabategereje nanababuze. Abaye kabisa. Kumura muze. Yego sha. Niyo tugiye kujyana. Ese kutuzanira iriya nkumi rwose tugende ho. Nabategereje ndababura ariko ntacyo reka dupfe kugenda. Mwanyererewe namwe. Bimeze bite? Aramutse. Mwaramutse. Ramu wanjye. Mwese muje kunyina komete cyangwa mugiye kunahira? Kubona ko abakozi batambitse neza. Akambara amakuba cyangwa wambara It was at this moment he fucked up that he knew. Ntabwo ari congo. Nta kintu urabona nambaye ubusa wakambara. Kunyina komete. Reba uriya mupipi twahuraga ahantu harenze. Nugenda wambaye gutya. Koko urabona nambaye ubusa. Urabona njye nta kintu komete. Yankuzanye ni iyi ngiyi. Urabona ko ari nziza. Urabona uriya mukobwa koko yarenze iyi ngiyi. Mu 350,000 avamo. Uyu musore afite gahunda. Ntitwabusobika gusa ko tugenda nubwo agiye kugenda afite icyasha. Icyasha se kimwe. Twahuraga ahantu hakomeye nicyo ndi kubabwira mukaza kunywa. Ese urabona muri twari uwineye. Tugende tugende nta kibazo. Mwihute tugende. Mwihute rwose twe gusa ko niba mucyura niba ngirane. Mana yanjye. Akagwa naragowe batangiye kusakuriza. Akagwa naragowe batangiye kusakuriza. Akakera inkwano gakecuru. Ariko si ubu ngubu koko umukobwa wanjye ni ukobwa ihene? Bakobwa imbebye. Base murayifite rekombe. Ko bagukoya ngahe? Njye wayibonye. Njye inka sha. Kabonero kazana amata. Ariko si ubu. Nushaka umumwira. Inzoga nayihaze. Akabana. Batangiye guteza.